Nkomeje gukenera iminsi myinshi, iminsi myinshi kabisa. Isi inzu y'Imana yawe bagurisha n'urusengero kandi yarya kabiri wawe ugera ugatubura umuntu kabisa ukamubeshya, yabyemera, yabyemera. Jesu! Se nta rufunguzo mfite ubu, hari undi bushoborera? Wetin be this? Wetin be wetin be? Reka njye kumugerageza, reka njye kureba ko nabona umukire ku muhanda. Ndabizi haba ari benshi cyane, ngerageze ndebe yuko byakunda. Reka ngende ngerageze ndebe ko nshobora kumubeshya iwanjye, kuba nambaye neza n'agasaha keza iwanjye aho nta kibazo, gusa nanduye mu zuba ariko nta kibazo. Jesus is Lord! Ndarugurisha. Dore amahirwe hose, uraho, uraho. Bimeze ute? Ntakwanduza ariko. Ni ibisanzwe buriya. Uri hano se bose? Njyewe nari nabuze nyiri ino nzu rwose. Uri gushaka kuyigura? Watangira iyi. Ngwino ngutembereza hano iwawe. Ni iyawe. Ni iyanjye, ni iyanjye, ahubwo tube turi bamwe, ni iyanjye. Ahubwo se jya wumva mfite ikigega kirimo, urabona nta kibazo, metalike ndi gushyirisha nta kibazo. Ahubwo se reka ndebe kamera yarazibye yo. Ariko si Yarazibye. ubwo ubundi yageraga kamera? Irayifite. Oya. Nuko nashaka kuyikwereka. Ariko reka tuve muri ibyo, reka tuve muri ibyo. Okay. Iyi nzu yawe uri gushaka amafaranga angana? Iyi nzu nakubeshye pe, ntakubeshye, urampa 100,000,000. Jesu! Ayi wowe, miliyoni? 100,000,000 bose yigura vuba vuba, ahubwo tuwe tubirangize hakiri kare. 100,000,000. Urampa 100,000. Amafaranga ndi bugaye kwiye. Mbwira kanumva. Yo guha 5000. Jesu! 5000. Ngwino twicara tubiganire hanze, arafite amafaranga ni iryaguye. Amafaranga, wowe umuntu ufite amafaranga mbese ahubwo. Ndayafite yewe, nuko n'ubu ntayazanye mba nkuguriye icyo. Wowe mbwira tuve mu bintu by'imikino. Amafaranga yanjye ushaka inzu yawe ni angahe? Reka nkubwire ntakubeshye, sinakwatsa 100,000,000. Hereza 30,000,000 gusa, 70 ndazigukuriraho, umva. Kamubwira amafaranga uha Ubu yanjye. bitari kuza. Umve. Mbwira, mbwira. Njye sinajya hejuru cyangwa hasi, amafaranga uha ya nyuma. Ndaguha ibintu, ndaguha 1,000,000. Miliyoni? 1. Fakuyimpa nta kundi byagenda. 1,000,000 ndayiguha. Fakuyimpa, fakuyimpa, nta mafaranga cyangwa ariko se umuntu w'umubosi nkawe nta n'ikibazo. Amavuta yanjye ahubwo ndanayabuze. Si ubwo wayashyize mbega bose. Icyo nari nyashakishije. Yewe yewe, arayampa. Akira, afata amafaranga ariko. Niko finyitware. Niko fuyitwara. Rwose. Amafaranga amubwira inzu aba ari iyawe. Niyanjye, niyanjye, nk'inguru urebe se nuko nta rufunguzo nazanye. Iyi nzu niyanjye, ndakuzanira urufunguzo bose, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo. Inzu aba ari iyawe. Niyanjye, niyanjye, sawa sawa. Urufunguzo ruri? Urufunguzo ndaruzana, ndaruzana. I don't want peace. Ndaruzana, ntugire ikibazo. I want problem always. Inzu niyanjye. Inzu aba ari iyawe nubwo uri kwibeshya gutya. Ariko bose twumvikane, wowe urufunguzo rero umuntu umwe aruzana, uwo muntu ndi buhe akaruzana, umutegereze igihe cyose ari muzima. Ushobora kuba uri umutubuzi. Iyi nzu ni iyanjye mugabo. Iyi nzu ni iyawe. Ni iyanjye. Watuma nshyika mu rugo umugore akanshwanira. Agushwanira iki? Noneho reka nkubwira, muri kode batwirukanye, biba ngombwa ko nari nifitiye udufaranga nigurira. Bimeze uko twari amahoro, amahoro, amahoro. Mukomere cyane. Muraho neza, mwabaje kunsura. Pasiteri? Nta cyane. Njye se ndi pasiteri? Njyewe se? Uyu munsi twanditse. Njyewe se, njyewe. We mure. Nari naje hano. Uvuze? Yatuje mu nzu y'Imana nyine gusenga. Urabona ko twanaje twanakererewe. Abakerewe. Iyi ni inzu y'Imana. Where you at? Where you at? Oh! Nta kintu babitanye, dore abakerewe. Twe hakeye mwe muri kujya kwinjira hehe? Y'Imana, inzu y'Imana se muri ngiyi, iyi ngiyi, iyi ngiyi. Inzu yanjye. Inzu y'Imana, inzu y'Imana wese. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Iyi nzu ni iyanjye, iyi nzu Blood ni of iyanjye. Jesus. Blood of Jesus. Twari inzu. Ibi ni ibisambo, ni ibisambo. Inzu y'Imana. Bose ibi ni ibisambo. Muremera amafaranga cyane. Ni abafatanyakure, ni abafatanyakure. Umva, reka nkubwire, reka njye kugurira akaji. Akaji. Miliyoni nini? Mu nzu y'Imana, mu nzu y'Imana. Aya mafaranga namaze kuyabarira mbabariye. Iyi nzu uyifate, ngiyi nzu. Ese mfata inzu niyo naha amafaranga. Nanayiguhaye y'ubuntu. Ahubwo mu neza reka mbegurekuye mu neza. Murabibona njya kugira ngo mbagitagurire hano. Nta kibazo, nta kibazo rwose.